bakunzi ba gusengarwa turagarutse nubundi muri gahunda yo kwambuka kandi tugomba kwambuka mu izina rya Yesu Kristo numuri ntare imana barariste nubundi kubanga byuma tukumwe na Bobu kandi nubundi tugarutse tukumwe n'umukozi imana Devira namba bazi imana impa umugisha ndabizi ko umukunda cyane kandi imana impa umugisha ko aza kudusanga ijambo ry'Imana kandi tugafashwa mushumba karame karame kongera kwikaze ku gusengarwa ya urakoze cyane ndagushimiye mukozi w'Imana barese kongera ku mikaze ku gusengarwa kuri gusengarwa Imana ibampera umugisha mwinshi cyane iyo ngeze hano ni mu rugo nuko nabivuze aba badukurikiye ntibazagire ngo nugushashyariza nuko aho abonye ibyiza ntubura kuhaza nongeye naje kugira ngo dusozanye no mwaka tuganiriza abantu ijambo ry'Imana murakoze Imana ibahe umugisha ntabwo tuvuga ibintu byinshi ahubwo tugiye gusenga Imana hanyuma twinjire mu ijambo ry'Imana kandi ndazi ko abantu banyotewe abantu benshi banyotewe n'ijambo ry'Imana kandi ndazi ko barafashwa baragira umugisha kuwiteka Mana mu izina rya Yesu Kristo uri Imana y'ububasha uri Imana ikomeye uri Imana ifite imbaraga uri Imana ifite ubutware uri Imana ishobora byose tugushimiye umugambi wa mwiza tugushimiye kubabanye natwe uyu mwaka wose Mwami wabanye natwe waturinze ibyago n'amakuba waturinze impfu waturinze amagisida n'ushimwe warinze umukozi wawe nanjye warandinze warinze badukurikiye mushimwe ntabwo icyubahiro abajya bakurikira umushumba kuri twitter warabarinze abadukurikiye kuri gusengarwa waraturinze wabanye natwe mwami aho abantu bose warabarinze kandi ukomeza no kubagura nta gikuba twumvishije gikomeye ahuko twaje twumva amashimwe ku bantu bawe n'ushimwe twemere Kristo muri kano kanya ijambo tugiye kumva Mwami umuntu wese uzaryumva wese azahemurwe n'iri jambo rire ijambo rimutangiza umwaka yinjira mu masezerano ye yinjira mu mpinduka ku buzima bwe turasinzwe na twumva byose mu izina rya Yesu wa Nazareti Amen Amen, Amen. Mukozi Imana tuguhaye ikaze hano gusengarwa Ya arakoze cyane mukozi w'Imana umuyobozi ndetse wa gusengarwa ndetse n'abakozi Imana bose mudukurikiye turasuhuza abavandimwe tubabwira ngo reka dushime Imana kuko umunsi turawushoje umwaka turawushoje kuko ntekereza ko igihe tumaze turi muri iki gihe aho COVID yaziye abantu bamwe bafunga za lockdown abantu badahura abantu batabonana ngira ngo ubwo mperuka hanga twaganire kuri mu gitwikiraro k'Imana kwe kucyubako maheruka kandi koko tuzi neza k'Imana bakikiraro hejuri cya demon bashanye Imana batsikiraro gikomeye so uyu munsi rero dusoza umwaka wa 2021 iminsi 360 irenga hejuru abantu tubyuka turyama twarasinzire turakaka turi bazima tutireje ko n'abavandimwe bandi banatashye ko twumva gutari ko turacyari Kristo turacyahomeka kandi umuntu agihumeka bisobanura ngo amasezerano aracyari mazima cyo nokuri Imana yo guha umugisha mwinshi cyane nagira ngo utekereze se ko tugiye kwambuka dusohoka mu mwaka wa 2021 tujya muri 2022 twambukanye iki tujyanye iki twitwaje iki duhagaze hehe Imana iguhe umugisha kongera kuntumira kuko ndabikunda kandi mwanezerewe nagira ngo uyu munsi turebe neza amagambo cyangwa ijambo ry'Imana uraza gusoma ngira ngo muri Marko bice 5:35 aho tuza kurabona nange nze gusoma muri Yosuwa cyo cyambere umurongo wa 10 ngo twige ijambo twakwambuka kwambuka yego Imana ishimwe ijambo ry'Imana ari muri Marko ibice 4 ku murongo wa 35 reka dusome hari ijambo riba ngo kuri uwo munsi bugorobye arababwira ati twambuke tujye hakurya Imana ishimwe twambuke tujye hakurya twambuke tujye hakurya uwo munsi Yosuwa ari bice cy'ihembe murongo wa 11 aravuga ngo munyure mu ngando mutegeka abantu muti nimugende nimukora amahamba muti nimukora amahamba reka tubasome na twitonze nabonaga byari bisa nk'ibintu ko naho ngaho ni Yosuwa bice cy'ambere murongo wa 11 aravuga ngo munyure mu ngando mutegeka abantu muti nimukora amahamba kuko mu minsi 3 muzambuka ruriya ruzi rwa Yorodani mujya guhindura igihugu witeka Imana yanyu yabahaye mu kibemo Imana nishimwe cyane Amen urumva turi mu ijambo ngo bakora amahamba akora amahamba ese mwaka wa 2021 winjira 22 ufite iyihe mpamba
nibicyo upfunyitse nibiki bitwaje wasigaranye iki usigaranye iki iyo ro turaje ngo twere ku jambo ry'Imana aho Yesu yabaye ngo nuko batijya kurara abambutse tugomba kugira ngo tumuze ko twemeje ko gusenga rwa abantu turanga badukurikiye tugomba kubaha ijambo ry'Imana rwose kandi sobanukirwa cyane gusa ubundi iyo tusoma uyu muyobozi witwa Paul witwa Marko rwanduka ngo twabonye ijambo rya Marko yanditse ari bice 4:35 ubundi Marko numwe mu bigishwa 70 burya Yesu anje gutoranya 70 ariko Marko ntiyaje muri 12 oya ntabwo narimo oya numwe yarare muri 70 ibintumwa za Yesu muri 12 ntabwo Yesu agushije kandi akaba numwe mu banditse ijambo banditse ivanjili cyangwa sanditse ubumwe bwiza bwa Yesu Kristo sinzi kubyumva buri naye ngo abantu badukurikiye mu ijambo ry'Imana n'abantu je bisobanga ariko ngo Marko yarinde Marko numwe mu ntumwa mu bigishwa bundi harabita intumwa re disciple cya disciples nibari 70 burya ro muri 70 nibo le disciple noneho hakaba nabo bita intumwa ibapotre ba Yesu Kristo ni 12 rero Marko uyu nguyu ntabwo yarari muri ziriya muri ziriya ntumwa ahubwo yarari mu bigishwa harato abigishwa ni le disciple cyangwa disciples harabigisha harabigishwa abigishwa hakaba n'intumwa hakaba n'intumwa nduvuga ngo hariyo disciples cyangwa disciple hakabona ba apostles cyangwa ba apostles none Marko yarari mu bigishwa bigisha numwe muri 70 babigishwa ba Yesu manishye numwe muri ni byiza ko abantu kongera ngo nibyo basobanukirwa ijambo ry'Imana nzi neza ko muri gahunda nubwo ngiye kumena ibanga ariko nkuze nzi neza ko uteganya ko kuri abakurikirana gusenga rwa hazaba isomo rya Bibiliya yari cyane rwose nta gitangazanye mwihanga murapfa bamenye ibanga nagira ngo muri uriya mwaka ribiza ndazi ko babimbwirwa mbabare kumenya ibanga ryiza cyane rwose kandi abantu bazafata n'amakaye n'amakaramu bige neza guca ku Rwanda hanyuma rero uyu Marko cyangwa Marko tubonye numwe mu bigishwa 70 cyo bita disciple cyangwa se disciples cyangwa se abigishwa umwigisha ni Yesu noneho hakaba icyo bita intumwa ni 12 zakuwe muri abano ba muri 70 muri 70 banje atoranya 70 nazituma ariko akuramo 12 so intumwa 12 yakuye muri ane abapotre ba aposo intumwa rero harimo Roma ariko ntari muri abangabo so Roma ariko ingo akaba muri mu bigishwa 70 wa Yesu Kristo akaba no muri bane banditse ijambo banditse ubumwe bwa Yesu abangaba abangaba izi ntumwa 12 ni bo abandi Yesu yatumye abe mugende mubwiriza abantu mubwiriza abantu mubahindura ibyarenga yabwe ngumbahaye ubutware bwo gutegeka bwo gutegeka muri 70 ntibari barimo ni 12 bonye hanyuma rero twabonye Marko yavukiye bita muri Sirene ni muri Libya buri bundo muri Libya ni muri Libya nagaresha bise ni umuturage waho ngaho na ariko itariki yavutseho ntawe yize erega buri ministeri ya Kristo abanyafrika bagize mu ruhare ibikomeye cyane ariko mana kuki ibintu bivuge mihanga ako kandi abanyafashije ngiye kukubwira muri ministeri abanyafrika muri ministeri ya Kristo abanyafrika bagiye kugira mu ruhare rukomeye muri iyo ni mvugo y'umugabo muri hangana kuko ngiye bashaka gucukumbura mugiye gutuma asubira uzi uruhare nkunda ngewe nuko abanyafrika rero bahise Yesu bahise umwana reka ndahita Imana iguhumurisha nibyo niko kuri guhari Imana iguhumurisha ni bo bahise umwana ni bo bahise Yesu mu buhumyi Imana iguhumurisha nange ndabikora ikintu gikomeye cyane ndaje nkore ko urashaka buryo uteruye biranibuka igitabo cy'indirimbo ke ntabwo ntabwo muratorobe ngo nanye akareka ntabwo twibutsa amabuye twibuka no kuvuga ngo nubona ko yavukiye muri Libya kandi ntagahesha bise buriye n'umuturage wa Libya ariko itariki yavutseho ntago bayizi neza akaba ari umuntu wagendanye na ba Barinaba agendana na ba Paulo n'intumwa nyinshi cyane muri misiyo ndetse n'umugihe bashingaga amatorero yari ahari mu Alexandria yari ahari hanyuma rero yaje gupfa apfa muri tariki 25 batuye mu kwa kane tariki 25 umwaka 63 niho yapfuye kandi yarongeye agwa mu Egiputa Alexandria
ubwo ni amateka twatuye ibe yizina amateka ni meza ariko cyo tureba cyo no kumenya umuntu twigisha ninde ko bango ninde ariko menya muntu yero kangaruka kuri misiyo y'Imana muri Afrika mana ishimwe ngiye kwikubwira cyane kuko ubundi bwa mbere na mbere Abraham no binte yari niho binte kubizana Abraham akimara kuva muri Uri y'Abakarudaya mana ishimwe mbere yuko Imana imuha igihugu yabanje guca mu Egiputa yarabanze aca mu Egiputa Egiputa iba he muri Afrika urakoze cyane abana be abuzukuru bumve bakuriye he bororoke he iri muri he iri muri Afrika ni muri Afrika niho barorokeye mane shimwe Egiputa ubwo urumva ni inshuro eshatu zikurikiye inshuro eshatu noneho wibuke no muri noneho ikintu kimwe noneho umenye neza ko Salomo waje kumushyigikira nawe yaravuye muri Ethiopia muri Afrika muri Afrika Yesu Kristo haleluya nawe amaze kuvuka yongera ahungira he muri Afrika nuvuga ngo muri Afrika bwari ubuhungiro bw'amasezerano y'isi yose mane shimwe haleluya ndafashe utumye fashwe niko kuri kujamba n'ubuhungiro urumva cyatanga uruhererekane sekuruza Abraham kugira ngo abone Kanani byamusabye kubanza guca he muri Afrika muri Afrika ajya mu Egiputa ajya mu Egiputa arahavaragaruka Imana yamubwiye atabane bazamara imyaka 400 hanze nabo baza he muri Afrika baragenda baroroka baroroka bahamara imyaka 400 noneho na Yesu Kristo amaze kuvuka anawe arahahongera ahabona ubuhungiro Imana imwohereza hehe muri Afrika ntiyamujyana mu bindi bihugu oya Afrika muri abantu Imana yavuze haleluya nubwo tutajya tubihagaciro twa mihanga ipfuye ariko urabyumva aho nga kitanguje mu bindi bihugu Afrika ifite n'amasezerano akomeye cyane urumva icyo kintu kigaragara kandi Abraham yaje ahunga inzara yihungira muri Afrika n'inzara ahubwo se umuhungu umwuzukuru we Yakoba we yahunze iki Imana imuhungishiriza he muri Afrika ugiye kuzatuma tuzakora ubushakashatsi oya ndihamba abanyafrika badatera imbere kandi ari ibintu byose nuko gutekereza kwacu baturuza n'imico ariko mbere gutekereza ntiyahungiye Burayi ntiyahungira muri Turukiya ahubwo Imana imuzana muri Afrika yacu tubayemo niyo mpamvu abanyafrika hari umugisha Imana yaduhaye dufite ubutunzi butabarika nubwo bazungu batwara ntibujya bushiramo ntabwo ushiramo cyane ngo bari bazi ko COVID izatumara kandi nibo bahuye n'ibibazo byayo nibo yatekerezeho noneho tunabonye ko uyu Mariko yavukiye muri Libya muri Afrika arahavukira nubwo yaje no kugwa n'ubundi aho ngaho yaguye none muri Afrika n'ubundi ko twabiganiraga Imana iguha umugisha ubwo twarimo dutekereza ku kintu navuga cyitwa uburyo ki Imana yagiye yakira ibitanga Afrika yagiye yakira uburyo bukomeye Abraham ashonje ahungiye mu Egiputa abana be bashonje ahungiye mu Egiputa muri Afrika bahamaze imyaka 400 Imana turabahishe Yesu nabavutse nawe ajya muri Afrika yahavuye Herode amaze gupfa amaze gupfa Mariko tubonye ko yavukiye muri Libya muri Libya muri Afrika nagaruka muri Afrika umwami w'Isheba ava muri Ethiopia nabajya muri Afrika ajya muri Afrika uvya migisha yose Burani yamhamvu abanyafrika dufite ikimana yavuganye natwe mu gihe abimana yavuze bafite ikibazo buryo ubona nubwo tugira ingwane tukagira ibibazo tugira kurama ubundi twa tugihumeka twa tugitekerezwa ariko uzare uzasanga buryo Imana iduhagara uko twahisha abanyamavuta haleluya twahisha abanyamasezerano icyo no kuvuga twahisha abantu bavuzwe n'Imana amina na Yesu twaramutwara abiwacu bamuhaye ubuho sazaho bamuhaye na bya bintu bamuhaye bihumura biza muri Afrika Imana ishimwe cyako abantu niba abantu badukurikiye nibumva ngo Yesu yaraho twamaha buhungiro kugira ngo Yesu aze muri Afrika nta mwana w'umuntu wabigize mu ruhare Imana yavuze ngo ni marayika wasanze Yosefu nijoro aramubwira ngo hungisha umwana na nyina abantu bumubwira nahaje imubwira nahana imushira no kundisema ngo uzavayo ari njye bikubwiye ntabwo ari umwana w'umuntu wamubwiye Yosefu ngo hungisha ajya muri Afrika abantu batwumve neza yabitekereje ni Imana yatumye marayika hungisha urumva uruhererekane njye nshaka ngo mvure uruhererekane rw'amasezerano avuye muri Uri y'Abakarudaya
ariyo Babuloni irwanya Isiraheli waruzi ku uyu munsi igihugu kitwa Misiri gishobora gutera Isiraheli n'amasezerano ahora ntabwo usubwo cyabikora gute none se ubwo se yo ntitunzwe n'amazi yacu yo pfa muri nibe n'ukuvuga urumva ko yakarabye ku mazi ya Nili ituruka muri Afurika mu Rwanda yakarabye haleluya yagusobaraga Abrahamu yariye kuri izo mbuto z'amazi ya Nili aturuka hose ubundi hari imigisha abanyafurika batabasha kubona hafa aho ngaho ariko ubwo nufashijwe tuba tugiye mateka bibiri amateka iriya gahunda izagituma ngiye yuncokoje gutya mu ijambo turyinjiramo nta guca ku ruhande hari ibintu abantu batabona mbashaka n'ubundi ingomoko y'umugisha ari kuzimenya iteranya Afurika uzi impamvu tukiriho nta misiri impamvu tukiriho icyambere uwari uvuye imana ngo haguru kujye mu gihugu cya sonanyo va mu gihugu gye ndyunzakwereka vasigagenda akigerayo byango akaza mu Egiputa ngatangara impamvu aza mu Egiputa amabuye yagaciro umuco mwiza ibirere kizima ibihe byiza inzu zidakama umwuka mwiza muri tropical ahura n'urubura n'ibiki byose oya ibyo byose ari mikoshi umva reka tujye mu bintu by'umva twinjire mu buhanuzi ubundi yo wihuje n'umunyamavuta ubu munyamavuta nawo munyamavuta umugore w'umushune mu kazi yihuje n'imbaraga za Elisa bimuhesha umwana iyo bana n'umunyana igihugu konje gutunga none usaza none ndariko urimo saramitore mere kandi n'abandi barageze sizitonda ku ikintu ni jambo riziko uyu mugore mushune mu kazi uvuze byari byaramucanze ya umva makuru uziko we n'umugabo bari bashaje nta mwana wo mungu bagiye ikimenyetso cy'uko bari bashaje nuko umwana yarwe batini umugore nyina atwara umwana we muzehe ntiyemeraga yuko umwana ro ntabwo ari kubyemera kuko nanyabwe ateko waretse kubeshya umuja wawe wabyihore urambeshyira ikiko nta gahunda nta periode y'abagore wabyihore ariko kuko yihuje n'umunyamavuta kuko yakiriye ab'Imana yavuze impamvu Afurika tukiriho impamvu tugitabarwa impamvu tukirindwa impamvu tubaho nta kindi kintu dufite kindi nuko twakiriye abantu Imana yahamagaye twakira Aburahamu wari uvuye muri Uriya bakarudaya turamuhostinga muri Afurika agubwa neza Afurika abuzukuru be baraza n'ubuvivi burahamara buhamara imyaka 400 batunzwe n'amazi ya Nili ava mu Rwanda urana kagera dasamando uratuma mvuga amagambo menshi cyane yavuga turi mu Rwanda z'Afurika uturima yewe ndashaka kurumwe kuzajya kuri televiziyo nkavuga ibintu bundi ariko niyo mpamvu Imane iri muri hagurutse abanyafurika ubuhanuzi bwarahano ko tugiye kubigisha Imana ubundi twe tugiye kubigisha Imana byavuye tugiye kubigisha Imana icyo tusoma hangaha bitubije kuri aya magambo rushatse ngo tucukumbure tubwire Mariko uyu nguyu uyu Mariko aye nawe Theophile twabahuza urumva muri Libya hafi none urumva araje Aburahamu Afrika iramu hostings anwa ku mazi ya Nili akaraba ku mazi ya Nili anduruzi rwanire ruva aho ngaho mu isoko yo muri Afrika mu Rwanda aho ngaho hano mu Rwanda dato twese horaho bigahura na Kagera bigahura na Nyabarongo bikikubita muri Victoria bikajya muri Lake ya Chad bikazamuka ruguru bigaca muri Ethiopia bikazamuka iyo ruguru bagatu ari amazi tuyafungira abantu bango ote Castefano bango Abraham wonawe yanyoye kuri aya mazi afite isoko hano hafa aha vanga niyo mpamvu ntituzashira tuzarama kidufite ibihembo ariko dufite Imana yavuganye nawe twabitse umunyamavuta twabitse umwana twabitse umuntu Imana yavuze arema arakosika ramando la twabitse umunyamavuta twabitse uw'Imana yahamagaye kugira ngo wahanuwe kugira ngo abone igihugu banje guca muri Afurika aca mu Egiputa mu gihugu muri Afurika akandagira ubutaka akandagira hanyuma umwana we nabuzukuru bose nabuzukuza bose abanyaka 400 banywa ku mazi ya Afurika buhira ku mazi ya Afurika yavuye mu Rwanda yakomotse muri Nili ku isoko yepfo niyo mpamvu ntawe uzarwamye amasezerano yo wakiriye amavuta Imana irakurinda Imana ishimwe
twihuta cyane n'abandi tutavuga Ethiopia yo kugeza kitegekwa n'ubukoroni namba naho ni muri Afrika ho ngaho muri Afrika ibintu byinshi tubiganireho tubirebeho umwami Sheba yagiye gusura Salomo byo natubiganireho n'ukuvuga bubaka inkoni yavuye muri Ethiopia nayo irabatizwa ikinyimo cyacyo tubitekerezaho ariko Yesu Kristo nawe amaze kuvuka Herode amaze kuza na kajagari aho no hanyi cyo twiturumva buri gihe amasezerano ari gusohora ariko wabanje gufusha he Maria umubyeyi mara bavuzweho n'Imana na Joseph Imana iganirije ewe mujye muri Afrika Herode amenye neza ko yavutse kuko nta makuru yari afite ibyo umwuka yemenwa n'abanyamwuka ako musho ngiye mu bintu binangaza Miri yanyenyeri. Ya nyenyeri tuzayivugaho. Nayirana. Ya nyenyeri tuvuga n'abagabo. Yaziturutse hiriya Herode avuga ati muri ya iraza kubagarura ibagaruri hano. Eh. Ita abatashira mayobya. Eh Imana yakurakomeye cyane. Haleluya Imana ishimwe. Urumva twemwe tuvuga kuri Afrika uruhare rwa ministeri y'Imana muri Afrika. Ukuntu Afrika yagize mu ruhare ariko mu buryo abantu batasha gusobanukirwa. Rimwe banabyihunza bakanabyibagiza. Ari kurumva yaba Aburahamu sekuruza habizera yaciye muri Afrika yaciye muri Afrika abana be bahamara imyaka 100 abuzukuru be kugera ubwo ngo havuye ubuvivu bwabagiye mu myaka 400 yongera ibakurayo urumva birangije uziko ngo bahava batwaye zahabu ariko basubiyeyo Yesu nasubiyeyo amanukaniza zahabu avane muri Afrika oya Yesu oya yajyanye zimwe z'abanyabwenge bamutuye azigarura he aravuze ngo ubutunzi bwacu turabugarurira. Izo bamutuye yazizize muri Afrika. Yahisagaruka muri Afrika nyine. Azazitwaye. Nese ari kubaho gute. Nyine reka tukomeze ngo twigendere. Urumva twakiriye inkomoko y'amasezerano, imbaraga z'amasezerano, niyo mpamvu twe gusanga hanini hari ukuntu Imana itugenza. Nuko abantu bataramenya bino bintu ngo bihagacho bire. Uruhu rwacu ni utinye izuba, uruhu rwacu ntacyo bafite, dufite ibihe byiza imvura mu gihe cyo mu gihe cyabyo. Imana inzuzi nyinshi cyane kuko Aburahamu yanyiye kuruzi rwanire kandi sokiri hafa hanga yamwirirwa Rwanda nyo sokera kusiye na harara none nikiriwe gusa Imana se hirirwa na harara iryo ro tuvuze nagira ngo nuko tuse twinjira mu ijambo rituvunye cyane turi kuvuga ya mateka ako hari impamvu yatumanya Afrika bahaguruka ariko ikindi tuno tuganire gatunda nuko twavuze iri jambo reka tuzagire reka nje kwitekerezaho harabandi shaka kubwira indaya yitwa Rahabu ajya Rahabu nawe nuko ni indaya ariko ndaye kandi birya byemera sinje ubivuze byanditse muri ngo yari afite inzira hejuru y'inkiki ngo ariko abonye abatasi abona abatasi aravuga ati mu bakiriya nigeze aba ntibarimo indaye ati nigeze abakiriya benshi ariko ababo ndabona ntago bari bamubangurira aba bagabo ntago abakiriya barimo ahubwo ndabona ari abandi bambutse inyanja bikomeye ni abandi bambutse inyanja aravuga ati mwaduteye ubwoba nyaduteye ubwo twumvise ibyo mwakoze ngarabahisha indaye birabahisha niyabahisha irabahisha izikisha abantu b'Imana ngo baje kubasaka ngarabazamura bashyira hejuru inzu arabatwikira arabatwikira ni indaye indaye kandi abonye ko ntabakiriya barimo ntabakira barimo oya ntacyo eh aranje avuga ati ntungo baraje ngo nimusohoke mugende ngo bahiga bagiye ngo hari idirishye inyuma abavuga ati ariko ntimuzanishe twavuga ati uwo ntacyo uzaba ntacyo tuzaba gusa nimutaba hamwe ntimuzaturenganya ariko nuguma hanze uyu mugozi tumanukiyemo tuzagutabara kubera iki ntiyihanye ntituzabo yanduje ntituzabyo yakoze ariko yihuje n'abantu b'Imana yihuje n'amavuta y'abahanuzi bakomeye yivuje n'abavuzwe n'Imana byamuhaye kwinjira mu gisekuru cya Yesu atabatijwe ibyo Yesu cyamya tatuye gusa atabatijwe hari ibyo yakoze abantu hari imirimo myiza hari abantu benshi bafite umuvumo yuko batazi kwihuza n'abantu b'Imana uhora mwumvise uzikinda yageze amaga kubera urukundo igaragarije abantu b'Imana cyane bati nti muri bupfe nababonye mubakiriye nyiza ntago mbazimo bakabambara rwose ibanga ahubwo tukabaye umunsi mubi rarokoka aho ati kandi mfite amakuru ahubwo muzatwibuka ndabati wewe humana ntugire ubwo duhishe uyu mugozi ntuzawukuremo kandi niba mutari muri inzu ikindi cyabayeho abamututse mu muryango n'abamusuzuguye niba barokoye abarokoye bose bamuhungiyeho kubera iki barokoye nuko
yihuje n'abantu imana none Afrika yakiriye uwitwa Abraham w'Imana yamukuye muri Akaldaya ikakira abahungu n'abuzukuruza n'ubuvivi bakarya bagatungwa n'amazi ya Nili Yesu akaza akaraba kuri ayo mazi akaba muri ubwo buzima akaba muri icyo gihugu akarara mu ntituza amezi yaraye muri Afrika uyu munsi hano hanyuma akahaza uramengera ko nigute twabura amasezerano Imana yatubwiye umva kandi rakose mana umva kandi gakomeye Israeli yari yabuza haryama yabuza haryama ageze muri Afrika buna haryama yavutse mu mabarura abana abantu bose batashi wabo yego iwa amucara yari yagi ngo inzu yari yuzuye abantu yaburahana haryama ariko ageze muri Afrika turamuryamisha twaramucumbikiye akaraba n'amazi abona na haryama ngo niyo mpamvu yo kurayo yo kugomba kumuryamisha mu kiraro cy'inka nyina arara he bamuryamisha mu mvure w'inka nyina nawe nyina n'umwana barara mu kiraro cy'iki cy'inka ariko bageze muri Afrika ntabwo bivuga ko baraye mu kiraro cy'inka barabacumbikiye barabacumbikiye reka nkwereke ikindi kwe kumenya uwo turacyari kumwe umuntu umwe abantu bakuye kurara bambutse nutihuza nabambutse kuzambuka neza ntabwo uzambuka icyo turiho tuganira ngira ikinyano kinganiro kiranyoheje ndafashe nange menyemera nzajye shiriho ugikira ikintu tukwiye kusubira mu magambo y'imbaraga ngubwire undi muntu Imana wihuje n'amavuta biremera umugore witwa Lucy nawe yihuje n'abanyamavuta ahinduka yinjira mu gisekuru cya Yesu nibyo arangije Rusi turi kuvuga uyu nguyu ngo nabo ko amaze kupfusha abantu bose n'umugabo n'icyo ati musezere mugende orupati ati arabingana ati orupati ndeka atubwira ati mujye mu mana yanyu no muryango wanyu mushaka kandi ngo ntabagabo nabona ndi mara ndataje ndatireka da ngo arangije ngo barabyemera ngo barabasoma ndati je ntago nsoma amubwira amagambo atatu yahinduye amateka tarayagiramo no kuri cyo gusenga rwa tibikunda aravuga ngo winyingingira kuguse winyingingira ubyihorere aho uzagwa niho nzagwa niho nzagwa icyo ntambaraga gifite buryo cyo icya kabiri ubwoko bwawe kukubwa nibwo bwoko bwanjye urumva kera afasha umukasi cyangwa afasha umuhoro yitandukanje n'ama wabukazi nabyo ni ufite imbaraga cyane icyagize imbaraga kuruta imana yawe kivuga icyo ngicyo imana yawe niyo niyo izaba imana yawe dope ene imana na ibyo bitatse umva ako karokomeye imana yawe yarabanje ngo uzagwa niho nzagwa kuko yarazwa mu mvuta haguye uzibuke Elisa yarapfuye bamukubiseho umuramburazuka apfa kuba umunyamavuta ntabwo arupfa kwisukira yapfuye ariko azuyu barambitseho umurambo n'amagufa yumi n'amagufa yarumye ariko barambitseho umurambo urazutse twihuse rero uyu rusa tumva aho uzagwa niho nzagira gute niho nzagwa ubwoko bwawe nibwo bwoko bwawe nganje ubwari yambuye ari yavurwa iwabo asigara n'ikintu kibihatse aramubwira ngo imana yawe niyizaba imana yanjye hehe no gusenga ibigirwa mana ubwo desha yamaze kubyitandukanya arangije ajya kwa Boaz aramushima Boaz amubyara umwana umwe mwitobedi Obedi abyara Yesaya abyara Dawidi umva by'amagambo kuntu aryoshye uranyumva neza uko bimeze aravuze ngo umva ikintu kimwe aho uzagwa niho nzagira gute niho nzagwa naho Yesu mwana wa Imana kandi Imana ubwo kugira ubwoko bwanjye kandi Imana yanjye yawe nizaba imana ari yakwi twemo turaba ukuntu Afrika yagiye abanyamahanga bagize urwa ministeri ya Yesu aha tubonye ko yihuje n'abanyamavuta rero kuba Afrika yakiriwe abantu bavuzwe tukakira twatuye umunsi tukiriho ayo mazi twabuzaho muri niri nyungu hejye hose agora n'igeza akageraho ngaho muvuga ngo hari umugambo hari twari duhera ku magambo tuvuga kutumya dusoze ikigano kirakoje cyatwara isaha haje nk'amateka niko bimera haleluya tubwira abakugiye gusengarwa igihe cyose ujya wifuza n'abantu bahuje nande wihuje nande
uganira nande uvugana nande ese ninde mwicarane ninde ese ukorana nande ninde ese ubundi uririmbana nande ninde se wihuje nande ninde wihuje cyane muvuga iki ninde munyamabwo yo muryo banye muvuga iki ninde ese yo musangira muvuga ninde ese ubundi uhagararanye nande ninde ese uwo muntu yavuzwe n'imana ndayasika bonema iyo iyo urumva magamba y'imbaraga uri kumwe n'umunyamavuta n'umunyamavuta na ugwiza amavuta ugwiza amavuta urakoze cyane ubuzima burahinduka cyane imyitwarire ihinduka cyane ugira amahoro cyane utemuracha cyane ugira umuteka cyane kubera amavuta awihuje tawa labaye urumva ikintu zimwe tuganira rero abagango burahari mwambutse mutegura amahamba ambuka Yosua ntabwo 2022 ambuka aho biterwa abantu nibihuze n'abanyamavuta ubundi se ubundi abanya nande ubundi banya nande wowe wihuze nawe ntacya kumara ese ubundi ubana nande ubana ese ubundi usengana nande usengana nande ese ubundi byagenze ninde ukureza ese ubundi urerwa nande ninde gikurikirana ese ubundi ukurikiranwa nande ninde ukugira inama ese ubundi wihujwe nande ninde ukuba hafi siyo mwiceye muvuga imana cyamuvuga abantu ninde uririra ese bigenda bite Ninde suti yawe. Aha ninde. Ihuse n'umunyamavuta. Hallelujah. 2022. Imana ishimwe cyane rero tubonye Yosua nawe ntabwo tumutindaho cyane kuko ngo barare bambutse bategura amahamba. Reka twibwirira abantu ikintu gikomeye rero kano kanya. Mu bintu umuntu akwiye gufata Yesu ati turare twambutse. Cyo bita kwambuka. Ubu turambutse. Neza. Twagiye twembe. Noneho umuntu arambukana iki ari umva nkinginge mu mpamba ugiye gupfunyika. Mu mpamba ngiye gupfunyika. Mu byo nkwiye gupfunyika ntambuka. Wowe uragiye gupfunyika. Upfunyitse miki? Ekato bitubwire akabwire kimwe kwiye kwire ugiye kivuga mu masegonda make cyambere nibaje baramenye bino bintu nibabitware indwara zari zarakubaye akarande izo ntuzitware muri amana uzipfunyike mu izina ryawe ubwo nyo uhanuza urakomeye indwara zari zarakubaye akarande ntuzipfunyike agahinda agahinda ntugapfunyike urugomo urugomo nturupfunyike muri zangano ntuzipfunyike kwikunda ntubipfunyike ubukene ntubipfunyike biteye ubwoba ntubipfunyike amagambo apfuye ntubipfunyike ishari ntubyambukana rakota labasa elefa yati mumpamba upfunyike ibyo bivanemo izo uzugunyo pupe jugunya malaria ntuyitware ntutware muri amwaka ntutwa niba utarabyaraga bisige ntubipfunyike ubugumba ubusige mu bigara ku kanari alakosta elefa ngo tuzambuke bahambira ibyo bazikora umva ambukana icyubahiro ambuka amen ambukana agaciro byambukana ambukana kubyara byambukana ambukana amavuta byambukana ambukana agakire byambukana ambukana gukizwa byambukana ambukana kukira ukagira amafaranga byambukana papa ugira amayero byambukana ugira amadolari byambukana ugira amanyarwanda byambukana ugira amanyamahanga byambukana ambukana icyubahiro byambukana ambukana igiciro byambukana ambukana imbaraga byambukana ambukana gukira indwara ambukana ambukana agakiza byambukana mu izina rya Yesu asabwenera ndokoria rabasi ambukana byambukane ambukane kubahwa byambukane mama gutera imbere byambukane mushiki wa ambuka kukundwa byambukane akira gikundiro byambukane akira ubwiza byambukane mwisina na mahoro byambukane akira imbaraga byambukane ambukane gutera imbere byambukane muyobozi ubukwe byambukane ambukane diplome byambukane ambukane ubuzima byambukane ambukane kwigira imbere byambukane ambukane ukandagira abadayimoni byambukane ambukana ubutware bukomeye byambukane oh haleluya setene moyara ngiye nuke kwambukana barambutse basengera imana pere fari amanda nabo sengu mushumba tewa yakose ni dokoria masitere busando mando kuta katote fori amanda turi imbere y'ubwisa bwawe ndagushimiye mwana turambutse yuko abantu bambutse bihuje n'abanyamavuta bo barambutse bihuje n'abantu bo bari kosotse nabo binjiye mu isezerano tinje mu mavuta tinje mu mbaraga tinje mu shoboze tinje mu kurengerwa zotekeri amasifebo uri imana ishobora byose bambukiye mu isezerano bambukiye hakwiriye bambukiye gutabarwa turasenze
mu izina rya Yesu bambukana indwara bambukana umutima mubi cyane basiga iby'abaremereraga bambukeneza mu mpamvu bapfunyitse zabo turagira indwara zidakira barasize bambukana umugisha udasanzwe urakoze Yesu twumvise gusenga turagushimye turaguhimbaje urakoze ko twambutse neza mwaka w'igikundiro mwaka wo gutera imbere mwaka wo gutabarwa kwinjira mu isezerano turawutinjira mu mafuta akwiriye tubera umwaka muzima bera umwaka muzima haleluya urakoze warudukurikiye ariko bwa Yesu Kristo umwami wacu amen amen Imana ibaho umugisha ijambo ry'Imana nakagaruka amen kandi amasomo mukozi Imana yavuze tugutegura mu minsi imbere matende kuyakurikira amen kandi azi neza ko muzafashwa amen hari n'ibindi tubashije muzakurikirana mushumba Imana igumugisha amen nange numba nambutse urakoze cyane kandi nambukanye ibintu byinshi amen amen.